niba rero Moses ari we wafashe ukuboko kwe akandika ibimurimo imyaka yose amaze mu Rwanda ibyo bintu bikaba bimurimo akaba yarajijishije agahabwa amahirwe ashaka kuzamuka kugira ngo akore ibintu nk'ibi cyaba ari ikimenyetso kibi cyane tugende cyane kabano karame ahangaha rero bizatuma dukotinga ijambo kuri ni mugabanye uburakari ndashaka kugira ngo wongere usome inkuru bwa nyuma ibyo bitangira agace ka gatandatu wo yahera kuri inkuru yose okay nemaze no kwifata mu mutwe umutwe w'amagambo uragira uti mu mutwe namushinja gute kungewe iyi dosiye ngomba kumushinja komeza nakuze nanga Kagame n'inkotanyi zose bro ese yabwiraga nde sinzo yabwiraga komeza yabwiraga abanyarwanda okay komeza impamvu ya mbere yego namwe zo mpamvu muzizasesinge muzumve neza muzishingiro noneho mwumve n'urwo rwango ukuntu aba ari urwango rudafite nanjye ingingo ya mbere agira iti inkotanyi zafunze data pasiteri zimuziza ubusa igice cya kabiri ingingo ya kabiri bwa mbere nagiye mu mujyi wa Kamembe nari ngiye gusura papa afungiye i Cyangugu ndi kumwe na mama at 6 years old. Impamvu ya gatatu inkotanyi yakubise ikiboko papa ari gushaka uburyo yansuhuza kubera iminota mike babahaga yo gufata ingemu twabazaniye yasubiye mu gihome ntamusuhuje. Impamvu ya kane papa ni umurinzi w'igihango kuko Harerimana yarokokeye mu rugo papa yaramuhishe kandi murumuna wa papa ari mu bicishije umuryango wo kwa Harerimana. Now 36 years old. Go 36 years old n'ingingo ya kane ntabwo tuzi aho biri gukorelatinga niba murumuna wa se yarafunzwe yarafunguwe yarapfuye Harerimana ntabwo turi kumva aha hantu uko biri kugenda. Komeza. Igice cya gatanu ntabwo nigeze nkunda data nubwo nta cyaha yakoze nongeye kumwiyumvamo bari baramufunguye yambatije muri ADPR mfite imyaka 16. Igice cya gatandatu rero impamvu ya gatandatu niyo noneho iteye ubwoba ibyo twita amahirwe yayibonye nk'umuvumo nk'umwaka iri kuri gatandatu ego aho hatinde naraye ndira ubwo first lady yambwiraga ko his excellency azambara ishati na hanze. Guilty pleasure ku myaka 28 iyo guilty pleasure ndashaka kugira ngo muyitindeho ku bantu mumva indimi neza aho ngaho niho mutari gusobanura n'abantu bari guilty pleasure ni nko kuvuga ni nk'icyaha uri gukora cyangwa kumva uri guilty ariko tufata urugero nk'ubusambanyi babwita ko ari guilty pleasure. oya be aho ngaho gadufata ibyo bintu nimutaga ari byo uretse gato kamanze numve tusobanura ijambo kumwitirira ibintu bitari byo kubera ko buri mwenda ugira izina ryawo yawuhaga. Okay, guilty pleasure tusobanura ijambo guilty pleasure bivuze kuri we bifite ikindi gisobanuro cy'uruho rw'usobanura bitewe n'impamvu yawise iryo zina. Ese manze mvuga ijambo guilty pleasure ko hano umucamanza nawe utaza kugira ibyaha ukora mu mvugo yawe. Okay, soza twandika abantu umuntu mami ntabwo abantu muri gusaba Mike sindi kubabona abantu gusaba Mike simbabona. Okay, reka ngasubiremo ariko ko abe yavuga iryo jambo nibyo uko aberi gusobanurira iryo jambo nibyo ni guilty pleasure why guilty pleasure umva yo shata yise guilty pleasure. Okay, reka dukomeze ijambo rigira ubusobanuro bitewe n'uwarivuze nicyo ashaka. Naipa ntabwo ngomba gusobanura amagambo mwuka byaramwe we soma uve mu nzira hanyuma dusije turasiga tubise. Okay got you. Kangasubiremo agace ka gatandatu naraye ndira ubwo first lady yambwiraga ko his excellency azambara ishati na hanze guilty pleasure.
ibwo guilty pleasure harimo n'akabazo ka point interrogation /28 years old ku gace gaheruka kuri iyi statement ibanza karabwira kati sindababarira Kagame n'inkotanyi zose. Noneho reka tujye rero ku kandi ga statement kakozwe mu cyongereza. Yego. That's how wenda hangaha hatse kwerekana ko arabanga nabo baramwanga. That's how we ended up with the F on my digital manipulated passport that took me to jail for 76 days in Majaragere. And that's how and Kagame sent troops to search my house/office for weed bituma mfungwa iminsi 76 muri Magere. Kandi ni troops n'abasirikari cyangwa abapolisi bari bohererejwe na Ange ngo basake inzu yanjye na office yanjye bashaka urumogi. So ubwo rero kimwe kiri gusoza bya search byabaye ejo bundi I think imyaka nk'ibiri ishize. Hanyuma ibyo kudoda twabibara mu myaka 5 ishize. Hanyuma ibyo gufungwa kwa se no gufungurwa mu myaka wenda 20 ishize. So ibyo byose rero ababihuza babihuriza aho ngaho bareba ubwo rwango I don't know. Kabano twagiye ubu ngubu ngira ngo urabyumvisha. Nari nabyumvise rega kuva kare. Fatiraho. Nari nabyumvise kuva kare. Ikintu cyo abanyarwanda bakwiye kumenya, Moses yari Mageragere afunze. Ubwo akavuga ngo Ange Kagame yohereje abasirikare gusaka inzu. Ubundi ufite ubwenge ibyo bintu wabihuza gute? Ange Kagame nta si polisi ngo arafata uruhushya rwo guhohereza abantu bajye gusaka inzu y'umuntu. Ikindi Ange Kagame nta kibazo yari afitanye na Moses ngo wenda babe yabyuriyeho yohereza abashinzwe umutekano we ku buryo bajye kubikurikiranayo. Icyo cyo rwose kiri fo ni ugushaka gufata first family y'u Rwanda kugira ngo ayigaragaze nabi, kandi ibyo bintu ntabwo ari byo. N'umuntu wese uri bibone abyamagane, twese hamwe tubyamagane kuko ntabwo ari byo. Ikintu navuga ni kimwe, Moses niba yatinyutse gukora ibi bintu, niba yatinyutse gukora ibintu afite ubwenge bukora neza, ntabwo afite muri make n'umusazi. Ntabwo bibaho, ntibibaho. Ikindi kuvuga ngo wanga Kagame n'inkotanyi ku myaka ya 36 ukiga ahantu bakaguha buruse ukiga ukayirangiza ukaba mister w'ishuri ukaryiga ugafata diplome ugakorera muri icyo gihugu ukizamukiramo kikagutunga kikagufata kikakugeza ku gasongero maho hagati hose wari ufite uburenganzira bwo kugenda nk'abandi, ariko ukahagoma uyu munsi kari bwuje kuvuga ibingibi. It doesn't make sense at all. Ibingibi rwose umuntu wese ufite ubwenge agomba kujya against nabyo, kuko there is something behind this. Kuko nanubwo akakanya tuzi neza niwe wabikoze, ariko niba ari we wabikoze, je ntakubeshye binteye ubwo umubiri wose. Kuko urubyiruko ruri mu Rwanda bafite ikibazo. Dufite niba dufite aba Moses bameze, abandi ba Moses bameze gutya bashobora kubyuka mu gitondo bagakora ibintu nk'ibi igihumbi. Where are we heading? What are we doing? Ni ukuvuga ngo imbaraga igihugu cyacu cyafashe kigashyira mu banyarwanda muri rusange, kikemvestinga muri buri muntu uwo ari we wese kititaye ngo nuwo kwa runaka yakoze iki byagenze bite, zaba zarabaye impfabusa. Kuko tushobora kwambikanya kwa Perezida wa Repubulika warangiza ukavuga ngo it's a pleasure, guilty pleasure. Wamwambitse kubera iki? Ko hari abantu bazaga gukora fittings ukabangira, kuki wemeye kumwambika ukambika n'abandi bayobozi bakomeye washaka kuzamuka kugira ngo uyu munsi ugende ugera ahangaha uze wimeninda? It doesn't make sense at all. Yari afite uburenganzira bwo kuvuga ngo ntabwo ndi bukora, ntabwo nta mwenda afite wo kumwambika, nta muntu wari kumurasa. Kuki se yamwambitse? Kuki se yambitse first aid? Kuki yambitse first family? Kuki yambitse abandi bayobozi mu nzego zikomeye? Amahirwe yagize abandi bana batagize uyu munsi uyafashwe abandi bana. Niyo wafata amahirwe we yagize ari umwe ukayagabagabanya abana 10 batera imbere ku ruhando mpuzamahanga. Ariko rero niba uyu munsi wenda tuvuga urugendo yarifashe nabi agafata ibintu byakabikora nabi, ntabwo uyu munsi agomba gufata amakosa y'urugendo rwe rw'ubuzima ngo ayubike ku gihugu cyacu, ayubike ku muyobozi mukuru w'igihugu. It doesn't make sense at all.
urakoze cyane Godfather wamaranye kagira ikintu uvuga ako se abakohoste mwaretse gusahuranwa mwaba mwihanganye oya genda okay abakohoste mwihanganye dufite umuntu waje ukurikira Naziska abakohoste mwihanganye Naziska. Yes sir, how are you? Ijambo ukurikirwa n'umurisa abantu mutamanika ibiganza ngo amanitse ibiganza ko biraza kumfasha. Thank you ndabaramukije cyane. So igitumye nzamuka urabizi ntago ujya nkunda kuvuga cyane mu space. Ariko ibingibi bingezeho ndavuga no, I have to come up and say something. Yes, mukanya urabajije ngo bihuriye he no gupfobya. Aho mimiya uzamuke navuze ko ushaka kunganira aho ngaho narimbajije uri yabimbwiye bihuriye he rero. Yes. Aho bihuriye. Muzi igihe ibihe turimo. That's one. Ikindi cya kabiri ngo yarakajwe ngo nuko se bamufunze bamushinja muri jenoside yakorewe abatutsi ibyo bagashinjwaga. Agirwa amahirwe arafungurwa. Yego. Ariko none ubu ngubu turi mu bihe turi mu gihe byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Thank you. Kuki yahisemo ubu ngubu akaba aribwa abibika ibi bintu byose akaba aribwo bizanye harimo gupfobya. Ikindi cya kabiri ahita avuga ngo yanga abatutsi nibo bagize gute bahagaritse jenoside. Abatutsi yavuze yanze nabahe nako yanze FPR pardon ko yanga FPR. So bivuze iki FPR niyo yagize gute niyo yadukuye mu kanwa kabicanye. FPR niyo hagaritse ayo mabi bakoraga abari bahari bakora ibyo bibi. Turi kugendana yego. So ibyo byose ubishyize hamwe yes harimo gupfobya biri hidden deep yabikoza biza bishaka ibihe turimo n'ibyo yavuze icyo yanga n'ibyo yavuze bakoreye se kubera ko baramufunze ko yashinjwaga ko yarishe mu bihe turimo. So everything if you amurundi ujye uvuga ngo connect the dot. So connect the dot bamwita Maxime yego komeza. So when you connect the dot, this guy is very smart. He's doing it on the purpose. Ari kudushaka distracting our people turi kwibuka muri bino bihe abari dushyiraho hubwo umwanya wo kwibuka bacu azanye izo nzangano still. So ibintu byose ubishyize hamwe n'umupfobyi hubwo mubi cyane tumwamagane. Ndumva aricyo nshaka kuvuga murakoze cyane. Murakoze cyane. Oh my God. Mimiya ntabwo ndi gukora ni mutareba ntabwo wigeze ushira muri request ngo nkubone. Twagiye dufata umuntu bita umurisa uranyumva? Mimiya shaka uburyo ushira muri request si nkubona. Cyangwa urebe mutari muri anonymous. Twagiye dufite umuntu bita umurisa jambo ni ryawe. Urafungura mic yawe murisa. Twihuta Eric se muhungu. Karame. Fungura mic yawe. Umurisa wacu ntago mic yayifunguye. Twagiye Eric fata ijambo. Mungu wangu. Muraho neza. Nagize ikintunguye kuri Moses. Hari oya reka mendetse. Komeza. Muri kunyumva ndi kuri machine zizuba muri kunyumva. Turakumva. Ndabasuje mwese. First of all, Sandy, I'm disappointed depende ubwo bamufungaga ninjye umuntu wamukoreraga noza campaign yo kumugira ute kuvuga ngo Free Moses murabyibuka muri 2023 mu kwa kane I think. Ndabaplayingira ira space twakoze. Naravuze ngo ibi bintu nimuza kureba message hari kindi kintu cishima muri ibintu bya Moses. Ntabwo nahubutse. Urimo kunyumva? Space ya kabiri nibuze gukorwa cyangwa nitumara kumenya umwereke y'ibitu kuko Moses murabizi yabikora yamara gukora ibintu nk'ibi bakavuga ko telefone yabaye hackinze. Atari amashusho ya mbere yashaka kugira ngo bamufunge yenderezanya bwa nyuma yaraje narambwa ati ngo dufata ntago amafoto ari nge bashize hanze ngiyewe bampakinze. I have the audios. Hari ama audio ndibuze kubaha. Manza uvuge numva aho werekeza. Yeah, so first of all n'abantu bari kuvuga kuri no topic ni topic sensitive ko umuryango uvugwa ni first family. So abantu bavuge bamenya nibyo bari kuvuga. Umuntu umva yatamukire yabireka kubivugaho ngo iki bivuga ngo abantu bari kuvugwa muri no topic ni first family. So abantu bigenyesere kuvuga ko uyu muryango nyine urumva. So first of all Moses ndamugaye Genda tunga, I'm disappointed and speechless sometimes. Nta kintu kimpunguye.
ndi mu bantu bamuvugiye kenshi ariko hano ho biranze ndanamwandikiye kuri Instagram WhatsApp Snapchat numva ari kuvuga nabi ndamwihorera gusa here's the things nk'uko Lamar Ziska yarabivuzeho nk'uko Lamar Ziska yarabivuzeho hano harimo gupfobya kuko kuki se ategereje kino gihe wa mwanya turi kwibuka kabya ari akarwa azanye no topic ikindi afite event mu kwa gatanu muri Amerika ashobora kuba abikoresha wenda kugira azabikoreshe as asylum nagira muri Amerika nazagaruka cyangwa akaba yaranagiye kuko nabonye ngo May afite event ya bira bintu byiwe byo kwerekana imideli muri Amerika so niba bakore wabyanditse kuko nabonye nashatse ahantu hose binda bibura ndetse ko nabanje kubigyorizwa na Kasuku mu gitondo mu bitwa ngiye kwishaka ndabibura ako cyakuza kohereza mu nkubazi mba ari byo bintu babibonye ko narebye iwawe nkabibura nabibonye ariko njura bizi reka nkubwire Eric nkimara kubibona niba abantu bari murabika narifite space ndavuga muri buretse gato abe nigeze basezera sniper wapi sinzi ukuntu byagenze narifite space nk'abantu niba ari 400 nahise mfunga ndavuga nti umuretse gato katika jina la Yesu ariko Eric ntabwo ibi bintu bigeze na gato ntabwo nkubeshya ntabwo ngiye ndi magayane ntabwo ndi umuraguzi ndakubwiza ukuri kuva kuri space ya mbere nakoze hano kuri Moses murabyiruka kuva Moses amera nk'umwana ufite ibitotsi bari guhereza ikijumba kanga kukirya karira bakamuha amataka yanga kiriza ibyo byose Moses yarabikoze ikingike nta kintu kintunguye byaragaragara muzi ko naho mwagize mukavuga ngo Moses yahawe amafaranga n'abazungu kugira ngo asebye u Rwanda murabyibuka cyane havuzwe ibintu byinshi kuri Moses ariko tababwira ikintu kimwe this guy nta kintu niki na kimwe muri bingibi akoze kintunguye yagaragaje ibimenyetso hari ibyo mwe mutazi bitigeze bija hanze komeza ijambo ndakubwiza ukuri nanjye ngiye nta manje mva ko nyine uba speechless nyine ibintu bikagutungura kabisa wowe uvuga ngo ntabwo bigutunga ariko gihe birantunguye bro umuntu ugirwa amahirwe abantu benshi abanyamideli mu Rwanda babuze bakakwigira icyo cyizere ukambika umukuru w'igihugu nyuma y'imyaka ingahe ukamwituye ibi ngibi Imana njye niba ngo uvura umuntu uzijisho wacyakare gukanurira so ngewe nitandukanyije nawe yes namuvugiraga nk'umuntu turi family muri LGBT ariko ngaho nitandukanyije nawe pe nukuri urabizi ni kenshi bamuvuze ko kuri ya video nacyagiye ku passport isohoka nacyagiye by'urumogi urabizi intambara twarwanaga ndi nyuba muri Amerika subiza imijugu twatiranye Godfa aha naguye curamye pe umva nukuri abantu tukibagirwa vuba gusa mu magambo nasomye bino zino ngingo zagiye afatiraho wagira ngo yari hayi cyangwa ari ibyo byamwe yafashe ko ukuntu zigiye bifashe n'ukuntu bigiye bivangavanze nahantu bihurira umwe ngo ara blaming Ange Kagame so ngiye nawe ndakuvuga first family kuko ntabwo ibintu mbinshaka kubivugaho cyane ariko ngiye natunguwe aho ararenganya inkotanyi nese Kagame niwe afunze ise okay yavuye najyanye amasheke gufunga se cyangwa inzego yari suspected ubwo abaye suspected nyine baramufunga ariko nyine agira avamo ibi ngibi bizanye amagambo y'ikigarasha bita Patrick cyane cyo kivuga ngo kizagaruka mu Rwanda Kagame n'akabarebe bamaze gucaho bapfuye ngo bafunze se komeza so nyine ukabona harimo ibintu byihuzagurika n'iki so iyo minsi 73 yafunzwe muri Mageragere ni itumye avuga bino byose mu gihe cyo kwibuka mu kwa kane so ngewe pe nitandukanyije nawe danatunguwe sinaza gutinda cyane mu magambo gusa bino ntabwo byari bikwiriye pe umuntu nk'uko nuza bivuze Kabano wize akagira business iri strong kugeza kano kandi no ku munsi wa none nango yari kubavuga aya magambo kiretse niba ari gukoresha bino bintu kugira ngo nk'uko nabibabwiye akaba ashaka kwisabira serum yo kuguma muri Amerika kuko gutya bino mu biha platform nini ibinyamakuru birabyandikaho niba byandikaho rero iyo usaba serum nibyo bakoza proof ni yihe uraruhigwa nandi urashakishwa nandi bimeze gute tugiye mu high platform yo gutuma abona iki serum yo kuguma muri Amerika kuko bikazamugendekera gute biramutse bigenze nkawe reportinzwe azagaruka he kunyine ujya gufungwa nese urumva umuntu reka ngo urugero rwa hafi
nk'ungewe sinagarutse mu kwa gatanu last year yego se kuba ndi Kigarashya cyangwa mvuga nabi u Rwanda wumva ndi he so rero ugira neza ukabisanga imbere wanagira nabi ukabisanga imbere this dude ntabwo kuba uvuga no magambo man for real when urakoze cyane that's too crazy like literally very speechless man uzi ariko amakampani rero no mu Rwanda uzi company ziri mu mahanga his excellence afite amafaranga pefse ubushobozi bwero bwose bwo kwambara umwenda ashaka bawutuma kano kanya bakanamukorera ukayituza ariko niba baguhaye amahirwe mu gihugu bakagukorereshaho kandi nanga ari by'ubuntu so ariko umwamariza ari kugira ute ako gaciro akagafata akakajugunya hasi pa agakandagira ubwo urumva atari igicucu ahubwo urakoze man sorry pet that's crazy nimurakare bibaho reka tugende twakira umuntu bita umurisa urahari umurisa ntabwo ahari Nasser Okay. Nasser are you there aramanutse ariko si mwamaje gukina bemeze biti with you people twakire umuntu bita ninde wundi utaravuga hano umurisa ndakumanura ni budahari Nasser uranyumva Nasser urahari Olga uranyumva Oui, come on kutavuga oui, ndavuga sinzi uko byari bigenze. okay ijambo ni ryawe Oui, mwiriwe. uriwe Ndabasuje mwese abantu muri hano. Nanjye ibi bintu nabibonye ariko ntago naje kare ariko nabibonye. Nanjye hari ikintu nashaka kubivugaho nubwo benshi babivuzeho. Ikintu ngiye kuvuga uyu Rezisk yabivuze na Semuhungu bimwe arabivuze na Kabano ariko nyine nk'ikintu kimbabaje nyine nanjye kubona nk'umuntu w'urubyiruko nyine ashobora guhabwa amahirwe abandi bantu nyine badafite akayapfusha ubusa birababaje noneho muri iki gihe nyine turi kwibuka abacu bazize jenoside kubona umuntu ashobora kuvuga ibintu aka kanya yakabaye niba yaranabifite mu mutima akaba yarabivuze mbere yaho cyangwa se nyine akabivugana nyuma yaho niba bifite mu mutima ariko kuba bivuze ubu ngubu ni nko gushengura imitima y'abantu bamwe na bamwe baba barimo hano cyangwa se n'abandi bose bashobora kuba bamukurikira kuko afite influence nini nyine ni ikibazo gikomeye. Ikindi kintu nyine kibabaje ni ukubona nyine ushobora kuba uri umwana nyine w'umuhungu kuriya ntago ari umwana ariko nyine uko bigaragara ushobora nyine kuba wahabwa amahirwe ameze kuriya hari abandi bana nyine bafite talent buriya hari nk'abana babona yarambitse his excellence bakavuga ati buriya nanjye ninkura ndashaka kuzaba nka Moses atakuvuga ngo mu mitwarire ariko nyine ndashaka kuzakora ibintu nk'ibye like designinga nkawe kugira nzagere ku rwego nk'urwo nawe agezeho bakaba bamufata nk'abarora umudo mu bintu bijyanye na designing nyine birababaje kuba ushobora kuba ufite abantu nyine bagukurikira gutya bagufite icyo cyizere ukabatenguha. Ikindi kintu nyine kibabaje ni ukuntu ushobora kumva nyine umuntu afite 6 years old akabona ko papa we barimo baramubeshyera barimo baramuhanira ubusa wangize ukavuga ngo papa wanjye ngo bamuhaniye ubusa ku myaka 6 gusa. Ababyeyi benshi nubwo bajya bakunda kubwira abana babo sometimes amakosa baba barakoze kugira ngo nibanakura batazaba nkabo nyine ariko nyine ukabona umuntu ngo papa bamuhaniye ubusa ngo nanga ngo inkotanyi ngo nanga ngo Kagame ngo nanga warabaye mu gihugu ukabona ibyo kurya ukaryama ukabona aho kuba ukiga niba baba baguprovidingira school fees ariko nyine uwo mutekano igihugu kirawuguhereza ukabona nyine byose uraje ako kanya ubitesheje agaciro yawe myinshi ingana gutyo cyangwa mike ingana gutyo bitewe nuko abifata ariko byose ukabitesha agaciro. Ngiye ndibuka ejo bundi ngo ajye Musanze bakamuhohotera hano abantu twaramuvugiye tugira impuhwe nyine turababara nta nubwo ari yakuntu nyine abantu dushobora kuba twababaye ngo kuko iki kintu bakimukoreye tutabanje no kureba aho byaturutse se niba ari we wahemutse cyangwa atari we wahemutse nubwo nabo ibyo bakoze atari byo ako nyine
akabifata nyine nk'ibintu byoroshye, akaza agashyira hariya n'umujinya n'uburakari, freedom of speech, akavuga nyine ibintu bimeze nka kuriya. Bigaragara ko igihe cyose yari abifite mu mutima atari ibintu niba umuntu ashobora kuba abika, ni nko kubika inzika. Kandi ikindi kintu nanjye nagira ngo mbabwire ni ukuri, nta muntu nyine bashobora kuza nyine ngo barenganye nyine gutyo gusa nta kintu we yakoze. Ubu umuntu yaza akaguterura mu muhanda akagutwara kugukubita nta kintu wakoze. N'abantu bakoze jenoside bajyanywe muri gacaca barakatirwa baragenda, ariko bifite process byaciyemo. N'umuntu akubiswe mu muhanda, mbese nyine abanza kureba ikintu yakoze. Nta muntu aza ngo agukubite gutyo kuko ntabwo yaba ari umusazi. Ariko nyine birababaje ko umuntu nyine ashobora kuza mu gitondo akabyuka akandika ngo umuntu yakoze ibi, ngo bintu nyine birababaje nyine. Sorry nyine basi, murakoze. Wirira wibabara tuza guma hamwe. None iyo babwira ngo muhaguruke mu Rwanda mutekereza ko muzarwana n'imiyaga, muhaguruke mukenyere, ntago muzar. Iyo babwira ngo igihugu none muhaguruke mukenyere, abo nose mwari muzi ngo muzarwana n'ibitekerezo, muzarwana nabo mutazi. Nyine mba nkubwire nyine ntabwo ushobora kubona igihugu kivuye ahantu habi nka hariya nyine kikaba kigeze ahangaha, ukabona umuntu yagikuriyemo agejeje 36 years old nyine. Reka mbabwire ikintu kimwe, muve mu biteto, mureke guteta. Ngiye ndikorera gutya ndabareba nkabazunguriza umutwe. Mureke guteta my friend, mureke guteta. Ejo bundi barababwiye ngo abagore barava mu Rwanda bakajya kwiteza inda muri FDL, rese ntago mwabyumvaga. Mwemwe mugo hapa tu, muhaguruke mu Rwanda, muhaguruke mukenyere mukomeze. Jado nyuma twose dufate mwene ndabona ari yapse. The Godfather akoze, reka nsuze n'abandi bantu bose. Izo ni emotion z'ubutesi, mbabarire, muhaguruke mukenyere. If you don't stand up ngo muve ko mugomba guhaguruka, haguruka mukenyere. Intambara ntago muzayirwanisha n'ama emotion. Muhaguruke igihugu intuza ninde wavuze ushobora kuvuga ngo iki gihugu nimwanga kukirwanira tuzakamba tukirwane turabasaba muzashaka. Muhaguruke mwumve ko ibintu mugomba kubifesinga. Urimo kumva? Mureke ibyo, mureke kugaragaza ama emotion, ubwo nuguhaga. Igihugu kiracya amaraso yamenetse muri igihugu aracyatose, ntabwo haruma. Muhaguruke. Izi ntambara mu Rwanda kuri social media mwumve ko no mu buzima busanzwe zishobora kuza. So ibingibi utuntu toto. So nta kintu kintunguye kuri Moses kuri ibi bintu yanditse. Twakomeje reka dufate Jado. Godfather akoze, nabashuhuje ndetse n'abandi bose turi kumwe muri space, reka mbasuhuze. Nge ndafatira ku kintu barimo uvuga, wenda no kuri emotion z'uyu mushiki wanjye. Uyu munsi cyangwa se mu ibihe turimo turibuka jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, ariko iyo tuvuga muri 1994 nyuma tukajya mu jenoside cyangwa se ibimenyetso cyangwa se urwango rwakorewe abatutsi rwatangiye 59 kugenda za 73 na amateka maremare. Iyo ngengabitekerezo rero twigeze kubivuga hano mu bintu tujya tugira. Hari abantu baba baronse mu maraso buriya, uko umwana umurera, uko ugenda umutoza, agenda agira gute, agenda afata ibyo nyina cyangwa se umubyeyi we cyangwa ababyeyi bose hamwe ibyo baganirira iwabo. No kuvuga ngo uyu munsi ibi uyu mujene yakoze bifite abajene benshi batekereza nk'ibi hano mu gihugu. Impamvu uyu nguyu wenda yagize gutya, bya bindi twahoze tuganiraho kare, hari icyamumaza ubwoba. Ashobora kuba wenda yanyweye itabi cyangwa se yanyweye inzoga, ariko urabizi ko iyo umuntu asinze asindana ibimurimo. Ibi nibyo biba no mu bandi bantu bakuru. Nimba ushobora kujya kumva mu gihugu nk'u Rwanda mu nyuma y'imyaka 31 izo nkotanyi yanga zihagaritse jenoside, nta nkunga y'amahanga my friend, ari ukwitanga, ari amaraso y'abajene banganaga nk'uwo uko angana. Kuko tujye twibuka ko
wenda ntago umunsi umuntu yabivuga, ariko hari abana babaga bari ku myaka mikeya barwanya urugamba rwo guhagarika jenoside, bakaza cyangwa se bakajya mu ntambara, ababyeyi babo bishwe bareba. Ariko uyu munsi ukajya kumva mu gihe uri mu mutima ukumva umuntu ufite profile nini nk'uyu turi kuvuga hano, kuko nk'uko Eric yabivugaga turi kumufasha kugira ngo abone ibizibiti byo kwa Kasalamusika ahari kubitekerereza cyangwa se ari kugira, ariko yibagiwe neza ko uyu munsi icyo gihugu azaba yatsemo Salamusika izaba ari nka twaziye mu peyi ntago ari igihugu cye kavukire. Ese ko atazahasazira cyangwa abana byara ko batazavuka bumva ko ari abanyamerika kurusha Lil Wayne cyangwa se undi muntu wese tujya tubona batuka bita ingagi bita ibiki byose muri racism mu ibyo bihugu baba birukiramo. Yibutse ko uyu munsi u Rwanda rwamureze kuruta abo babyeyi be, rukamwigisha rukamukuza, kuko nkeka ko wose avuga ntago ari we wamushyize kuri platform nk'iyo yari ariho yo kugeraho nyine yambika abo bose yagiye avuga yanga. Rero impamvu mbona ko yabikoze ni impamvu yo kugira ngo ashengure imitima y'abacitse ku icumu cyangwa se buri wese ubabajwe n'ibihe twari turimo. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni uko wenda we yaba yumva ko urwo rwango yanga izo nkotanyi rugomba kugira gute, rugomba gutuma abasanga hariya cyangwa se abarwanya u Rwanda ari bujye kwibere, ariko nabazabarumbira ndabizi, kuko buriya iyo umwana apfuye mwiterura ntago uko wamugerageza kose bijya bivuga ngo umwana uri bupfe ni wamuha kigozi. Uyu mujene muzabibona nuko umuntu yajya kurangira cyangwa se yajya gupfa nabi, muzabibona azarangira yiyahuye, kubera ko ibi ni ukwiyahuza amagambo. Nimba urwo rwango arumaranye icyo gihe, ese ibyo byose yabikoraga atishimye? Nta kindi yigeze avuga neza u Rwanda kuko aruvuze nabi uyu munsi. So abenshi biterwa n'ibiyobyabwenge, ariko n'ibyo biyobyabwenge bihita bivumbura ikimurimo. Ni benshi dufite, ni benshi no mu batoya mwabonye ejo bundi umwana w'umukobwa w'imyaka 20 n'ingahe icyunamo kigitangira ngo njyaho kwibuka abatutsi nzibuka abahutu. Umwana w'umukobwa mwabonye Libo yafashe arabipostinga, bivuze ngo ingengabitekerezo iracyariho mu ngo z'abanyarwanda, iracyarimo mu mitima ya benshi cyane. Hari gishoboka ni ukugira gute, ni ugukenyera nk'uko babivuga. Muri kunyumva? Turakumva. Igihari uyu munsi urugamba rw'amasasu ntago rugikenewe, kuko mwarabibonye n'abaturasheho u Rwanda rwamaze gusetinga ntuza security measures z'uko babisama. Ntago naba bananiwe kurasa, ahubwo nuko uyu munsi nta gutakaza imbaraga cyangwa se kumena amaraso, ahubwo ni ugukoresha ubwenge bwacu. Rero urubyiruko cyangwa se abari hano twese tugifite imbaraga zo kwicara tugahangana n'aba bose, kuko uyu Moses ugiye kubibona ukuntu agiye gutrendinga kuri bamwe barwanya leta, barimo hano Banahimana abande bose. Ugiye kubibona ahangaha bagiye kwicara bakora inkuru z'ubugoryi z'iki, kubera iki? Kuko babonye ikigoryi bakoresha kandi kiri bugire gute, kiri butume Godfather avuga, kiri butume Abe avuga. So rero iyo tuje tugafata umwanya munini nk'uyu, nibyo ntitubifata umwanya kuri Moses, ahubwo tufata umwanya ku wundi ubifite mu mutima ubibitse, ataraza hano ngo abihashyire ibyo bintu bitse. Inkotanyi nizifunga umuntu yakoze ibyaha afungwa n'ubutabera. Ntago inkotanyi zigeze zifunga. Inkotanyi zari zifite ibindi zirwana nazo bitari ibyo bintu byo kuvuga ngo uwisha abatutsi wagize gute, ahubwo ubutabera nibwo bwamufunze. We yanagize amahirwe afungwa imyaka 10. Hari abamaze n'abakatiwe burundu. Uyu munsi abana babo bitandukanyije na base,
ibaza umuntu w'imyaka 6 wabaye umucamanza agahita yumva ko sarengana none se yamubyukanaga ku bitugu agiye guhiga cyangwa se kugira ibindi bibi byose byo kwijanika muri jenoside akora. So mu magambo makeya rero abantu nk'aba turabafite, ahubwo no kubimenya twebwe tudatekereza nkabo cyangwa se tuzi agaciro ko kuba uyu munsi umuntu ari imfubyi abyaye abana badafite sekuru badafite nyirakuru. Nizo ntambara ubu turi kurwana. Abana bacu bagezaho akubaza atari ko papa kuki nge ntafite grammaire, kuki ntafite cyane muri iyi minsi. Uricara rero ukamusobanurira harimo ibikurenga, ariko iyo abyusa agahita abona nka Moses yanditse ibi nawe biramucanga. Rero tuvuge two kuryama tubyuka amanywa nijoro, umuntu wese icyo yumva cyo kuvuga ukivuge kirwana ku gihugu. Bitari ibyo igihugu tuzabona kiducitse kubera abantu bafite ibintu by'ubugome n'ubugoryi nk'ibi ngibi. sigaho ibyo bango kuducika ariko bite byawe ibyo ngibyo sigaho reka impamvu mvuga kuducika reka nkikubwire Godfather tubaye dufite abajeni 1000 bafite ingengabitekerezo nk'iya Moses. None se ubwo urambwira ko tuba tutabuza nibashake babe miliyoni. Reka nkubwire ikintu kimwe, ntabwo ari benshi cyane kurusha Fare, kandi yari ifite imbunda kandi yarakoze igisirikare n'imyitozo kandi yari ifite urwango rurutu rwabo. Urumva nibashake, ahubwo nababwira nimushake mu bakangari. Nindakubwiye se ko nindakubwiye ku bwinshi bwabo se n'irya batabaye benshi. Nababwira ikintu kimwe cyo nuko ari determine bari gukora kubera generation zizavuka pana generation y'uyu munsi iriho. Icyo nabwira umuntu hano uri ahangaha, abangaba bazahoraho. Nimuza kwitegereza ku bantu b'abahanga bari kwandika, bari kunyandikira muri deo, mugende mwitegereze. Baravuga ngo yakoze denial ya stage ya nyuma. So mugende mubyitegereze murebe. Ntabwo igihugu, ntabwo reka nkubwize ukuri Jado, uri umuntu, uri umugabo, iyi ntambara warayirwanye, uri mu babohoye igihugu, wari muri ba Kadogo, ibingibi bisobanukiwe neza cyane. Aho wasikubabaishe ibingibi ntibigukange umusa. Reka twumva uyu sintinya Moses niyo haba nkawe igihumbi, sintinya n'undi wese umujene utekereza nkawe, ahubwo umushuka aba bana babanje bakicara bakareba igihugu dufite kiryoshye, bakicara bakasiba ibyo bintu mu mitwe yabo, tukicara tukenjoyinga igihugu cyacu, tukagikorera kikazaba igihugu gisaziramo abana bacu badasaziye mu myanda nk'iyi ngiyi. Nicyo nge ndi kuvuga, ni mureke nyamuneka tumenye ko twambaye ikirezi, tumenye ko kera dufite igihugu kiryoshye my friend. Ababa muri Amerika, ababa Canada, aho murabizi, hano umunyamahanga araza. Ejo bundi nari ndi kumwe n'umukomedi hano bita Napi abamuzi, araza arambwira ati ntago ibi bintu ndazenguruka ibihugu nka traveling, ndazenguruka nta hantu ndabona nicara ngo mbyuke saa 7 sangahe ngende mbona umuntu anyishimiye atari bunyambura agafone kanjye, anyishimiye atari bunkubita inkonje. So nakwicaye mukareka tukenjoyinga igihugu cyacu my friend, ko amaraso yakimenekeye ntago bizongera ube ucuramye, ubucurukuye, buri muremure, ntago bizongera. Kuko uyu munsi nk'uko wari ubivuze twagiye tubona abajene beza my friend, bafite uburanga, bafite ubwenge, bafite iki, bapfa manzaganya. Ariko ibyo bintu byose byateguraga ibingibi. Umuntu rero wicara nk'uko agasinda urumogi, agasinda byeri cyangwa icyo, akumva ko inkotanyi hano n'ubuzima my friend.